Insobanuro cyo gusenga ngo ni ugusenganya. Ejo yaravuze aravuga ngo tuzadushaka Imana mushu, ngo tuzaduja gushaka mu maso y'Imana nkaho twatakaje Imana, kaho tutayifite. Ariko kizage tutara gushaka Imana ka tukaja mu mbaraga zo gusenga, nuko tuzadusenga kuko tumufite. Ariko yatutamugira tutakaza Umwana wo gushaka Imana, ariko kizage tuma dushaka Imana tukasenga ka nuko tumufite. Amen. Tizakusayo imitsi yaje tizakusayo imitsi yaje tizakusayo imitsi yaje tizakusayo imitsi yaje imitsi yaje Yesu ngo kirwa kora imirimo gasane mu bwirane mugoro ngo akazamuka akaja mu butayu. Amagambo atatu yagaza atuma Yesu azamuka mu butayu. Ijambo rya mbere ngo Yesu yagaza yirirwa kora imirimo ngo bwirane mugoro bamushu ngo akazamuka akaja mu butayu ngo akaja kubwira se ni wa wantumye muri isi ariko unyongerera imbaraga. Mane habwe cyubahiro. Dusome ijambo ry'Imana. Turasoma mu gitabo Yakobo yanditse, urwandiko rwa Yakobo igice cya 5 n'umurongo wa 13. Tuvuze ngo dusome urwandiko rwa Yakobo igice cya 5 n'umurongo wa 13. Turasoma uwo murongo wa 13 dusimba dusome wa 16. Nagira ngo turumvikana dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo mbese muri mwe hari ubabaye nasenge, hari unezerewe naririmbira Imana. Amina. Semeni haleluya. Reka dusome ku murongo wa 16. Haravuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Haleluya. Reka dukomere ijambo ry'Imana amashi. Imana ihabwe icubahiro. Ego haravuze ngo muri mwe nihaba hariho ubabaye nasenge, namba hariho uraraniwe naririmbe ishimwe. Amen. Amen. Ku 16 haravuze ngo mwaturiranire ibyaha byanyu musengeranire kugira ngo mukire indwara. Amen. Haleluya. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, ariko iminiti yose uko imeze turayikoresha. Reka tubanza ducisheho nk'indirimbo nk'iminiti 2 gusa cyangwa iminiti 3. Haleluya. Mu gitaramo dutwara umwanya, nuko umuntu azavuga ngo ntatwara umwanya, ariko igitaramo kikarimera umuntu akajana amasaha. Ariko Imana iduha ubwenge bwayo kugira ngo tureke kwica amasaha, kandi n'umuvuga butumwa kera iyo wishe amasaha nyene biba byagoye. Ariko reka mbaza ntanga haleluya kugira ngo twegerane. Muhaguruka abayumbe, muhaguruke ducisha nk'agasimba n'iminota ngaha. Reka ntange haleluya. Semeni haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya.
tvabayumbe niko kwiza, niko namenyereye kandi niko nkunda. Mwigire hino mureke gutinda aho mu ntebe iminota ingahe gusa. Tuweze Imana icyubahiro. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Tunezerewe kubana namwe uyu mugoroba. Katubanza dutange haleluya kugira ngo mucuranga umwanya mutoya kandi muri yananga nyine washizemo. Nitumara turamye Imana twumva ijambo ry'Imana. Tuweze Imana icyubahiro. Haleluya. Mwego kera mwabyumvishije. Haleluya. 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 Curanga papa. Haleluya. Amasezerano umwami Yesu yampaye yose ayakomereje imbaraga umusaraba yose we yose ayakomereje elari de banda kosa umusaraba yose we yose Bana we yose we yose yakomereje imbaraga Bana we yose we yose yakomereje ayo masezerano Yesu Bana we yose we yose yakomereje imbaraga Bana we yose we ayakomereje imbaraga Bami we mwami ndategereje ko singizo navuganye nawe yo Nakumvise umutima wanjye urakwizeye. Ai mwami we mwami ndategereje icyo navuganye nawe yo Nakumvise umutima wanjye urakwizeye. ukuri mwami we mwami ndategereje navuganye nawe yo Nakumvise umutima wanjye urakwizeye. ukuri mwami we mwami ndategereje Singira icyo wambwiye. navuganye nawe yo Nakumvise umutima wanjye urakwizeye. Bana we umutima wanjye urakwizeye Ai umutima wanjye umutima wanjye ukuri we umutima wanjye alo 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 pero Bana we umutima wanjye urakwizeye we Ai umutima wanjye yabihamya umutima wanjye we ishimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho ishimwe n'iryo buturo bwawe ishimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho ishimwe n'iryo buturo bwawe
Yesu ni umwami kabisa. Ishimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe n'iryo buturo bwawe, ishimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe n'iryo buturo bwawe, ishimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe n'iryo buturo bwawe, ishimwe n'iryo mwambaro wawe uhoraho. Ha! Opepero yebada kwa. zabigora iyo abantu bakuye amateraniro iwabo bakayazana hano, zabigora nyine. Hariho abantu benshi baza bakenera ngo amateraniro bayasanga, ariko amateraniro tuba tuyakura iwacu, aba muri twe. Amen, Amen. ndanezerewe uyu mugoroba mu buryo ndashobora gusobanura. Siza ahantu twiriwe, ariko umutima wanje waguwe neza. Ndashima Imana duhaye umugoroba mwiza, ihabwa icubahiro data. Amen. Kuko hari abandi babyifujije ariko batabibona. Revera yavuze ijambo rikomeye, nawe byakugezeho naje byangezeho. Hakaba igihe wandika message ukabura iyo gusubiza, hakaba igihe wawumva amagambo yakubirana, tambi kazi gashikikuru kazi gashira, iyindi kazi kaza igaheka, iyindi kazi gaheka, ariko ntubona n'umuntu wakubwira ngo ngwino dutarame. Icyo gihe nacyo kiza kigera, ariko ndashimira Imana ya Israel idutujije iki gihe. Amen. Ndaze haleluya. Haleluya. Hello. Gota. Shima umwami waje, wabaye umuhuza w'abantu n'Imana. Yare ya Yuda yaranesheje, yakojeje Satani kimaro. Yare ya Yuda yaranesheje, yakojeje Satani kimaro. Rya kabiri, ndashimira ubuyobozi bw'iri torero, umubyeyi wacu mu mama duciye bugufi cyane kugira n'iby'agaciro, muri kumwe n'umushumba mukuru w'iri torero Revera, duciye bugufi cyane. Mu bavuga butumwa bari aha ngaha bose beza bazi gukora ibintu neza, ariko mukabona kuko uyu mugoroba tugomba kugabanamo imigisha, nciye bugufi. Hari ijambo ryanjemwo kunza kurivuga iyo ndi mwivuga butumwa, nubona abantu baragutekereje bakakubwira ngo ngune tubane mu giterane, tukagira ngo none ni ukubizi, tukagira ngo none ni ukubishoboye, tukagira ngo none hari ingingo ushobora guhagararaho mu bwenge bwawe. Oya, sibyo. Mutima warambwiye ngo nuzoza ubona abantu barakwibutse, abantu barakwibutse. Amagambo atatu, ijambo rya mbere, Imana ibishaka kukwigisha
bantu baza bagutumira ngo ngwino tuganirize ijambo tubana, ukagira umwanya wo gusenga, ukagira umwanya wo gusoma, kujya uba wawiga. Ijambo rya kabiri, Imana iba yakugize inzira igucisha mu ijambo kugira ngo Imana yigishe ubwoko bwayo. Imana ikugira inzira mu izina rya Yesu. Amen. Taze haleluya. Uyu mwaka Imana ikugira inzira. Amen. Umwaka Imana ikugira inzira kugira ngo Imana igucishemo igisubizo cy'abana, kugira ngo Imana igucishemo ijambo ryigisha abana. Ijambo rya gatatu ni ukugira ngo Imana idufashe niduhura ducyazane. Bari umugisha naje kubera umugisha. Hari ukuntu abantu baza babyina gukigisimba cyangwa baririmba, ikibazo nari ifite kikamba gikemuka. Uko ndongiriye neza ni ukugira ngo duhure n'abayumba ba vizo n'abakarimeri n'abakadesi n'abamama n'abapapa n'abahungu n'abasore bose, kugira ngo iki gitaramo Imana yakidutijije n'icyawe. Nukugira icyawe nizoza ugira igitaramo kikagira icyawe, kizaba icyawe mu bisubizo. Imana ibahumugishe ko mwatwizeye. Numva nanezerewe, sinzi ukuntu biza kugenda, ariko munyamerera tubane. Imana ibahumugishe ko mufashe mikrofone. Amen. Niko kwiza ndabanezerewe baba tugize iminsi tutabana. Imana ibahumugishe. Abavuga butumwa, abayumbe ba karimeri, abayumbe ba vizo, abayumbe ba kadepe n'abandi. Turanezerewe kubana nawe. Iyo tubabonye ni inkomezi kuri twe. Kuba dufite abasore bangana gutyo babaranye Imana bataragiye mu bigigoma, bafite umwanya wo guhimbaza Imana bakitahura. Simeteka. Muri Kanani twarangije igitaramo, basoma ijambo ryo kuvuga ngo uyu mwaka ngo ubu mwaka wo kugira imitekerereze misha. Umwaka musha n'imitekerereze misha n'imikorere misha. Uyu mwaka Imana iduhereza imbaraga n'ubwenge bwayo kugira ngo tubashe tugira imitekerereze misha. Kandi nitugira imitekerereze misha tuzagenda uko Imana ishaka, tuzagira ubwenge ku gihe bw'Imana. Imana idutiza imbaraga zo kubasha gukoresha iminsi yacu. Saradini yaranyuze aravuga ngo iminsi yaje yo kubaho ma iyo wampaye niyo ndi mu munsi ngo ntabwo izapfa nabi. Naje ndashimira Kristo data kuko iminsi yaje tafuye nabi. Tugiye kuganira ijambo umwanya muto. Uyu mugoroba turavuga ijambo rivuga ngo amahame yo gusenga. Amen. Amen. Amahame yo gusenga kubera umwanya muto ndagenda nshakaguramwe amagambo, ariko Imana ifashe. Nkunda gutambira Imana kandi ndabizi mbigiriramwe isomo, mbigiriramwe n'ubuhamya. Iyo mpantambira Imana kandi imyaka tugezemo abantu benshi bazabireba bakabisuzugurisha ijisho, ariko nabihagazeho nkihame kandi turaziranye n'imbaraga zo kuramya. Hari aho zankuye, hari aho nazisanze, hari ukuntu Imana izitugirira neza mu mbaraga zo kuramya Imana, ukumva Imana nta handi Imana izagusha ni mu mbabazi z'umwana wayo Yesu Kristo yatanze ku bwacu. Ijambo rya kabiri ni umwanya uhaza Imana, ni urukundo ukunda Imana ukitanga n'ubwenge bwawe n'imbaraga zawe zose ukoje mu mwanya wo kuramya. Bibiliya ijambo ry'Imana zaravuga ngo mukundishe Uwiteka ngo umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose. Aravuga ngo n'ibyo utuze. Hari umuririmbyi wo gushimisha waririmbye aravuga ngo nabanye umukunzi mwiza, ngo yankunze ntamuzi, ngo yafatishije umugozi, ngo ari rwo rukundo rwe. Aravuga ngo nabanye umukunzi mwiza, ngo niwe mujyanama wawe. Aravuga ngo ntabiriho ntabizaza, ngo bizatandukana n'urukundo rwa Yesu Kristo. Reka ntange haleluya we. Haleluya! Amahame yo gusenga. Umuntu wese wamenye Imana akamenya Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe azi ijambo gusenga. Huduma yaravuze ngo igisobanuro cyo gusenga ngo ni ugusenga nyine. Igisobanuro cyo gusenga ngo ni ugusenga nyine. Ejo yaravuze aravuga ngo tuzadushaka Imana mushu
ngo ntituzatuje gushaka mu maso y'Imana nkaho twatakaje Imana kaho tutayifite ariko kizage dutera gushaka Imana tukaja mu mbaraga zo gusenga nuko tuzadusenga kuko tumufite ariko yatutamugira ngo tutakaze umwana wo gushaka Imana ariko kizage tuma dushaka Imana tugasenga kandi nuko tumufite. Amen. Tizakusayo iminsi yaje tizakusayo iminsi yaje tizakusayo iminsi yaje tizakusayo iminsi yaje iminsi yaje Gusenga Yakobo yaranditse hano hari amagambo atatu yanditse aravuga ngo gusenga no gushaka Imana kandi tuzatuyishaka nk'iyo twatakaje tuzatuyisenga nyine tuzatuyishaka kuko tuyifite. Ijambo rya kabiri ngo nugusubira iyo usenze ngo birasubira bikakuzamura mu mbaraga z'umwuka mu mbaraga zikomeye z'umwuka. Iyo basaza ugira ubwenge bwo gusubira gutahura Imana ibutangabuje iyo basaza wumva Imana iyo basaza wumva imbaraga z'Imana iyo basaza wumva Imana irakwagura Imana ikagufata ukuboko Imana ikagutinyura nubwo wahura n'ibikomeye nubwo wahura n'ibiruhije. Dawidi yaranditse aravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucurufu ngo sinzatinya kuko ndi kumwe nawe. Aravuga ngo zanjyamisha ngo mucanya cy'ubwatsi bubisi ngo azasubiza intege mu bugingo bwanje iyo ibintu byabuze iyo intambara zakomeye hari ibihe tuzoducamo ariko akavuga ngo wewe Uwiteka kuko nakwegereye kandi nakumenya uzusubiza intege mu bugingo bwanje nta muntu wagusubiza mu intege mama usibye Imana ya Isiraheli gusa. Tanze haleluya haleluya haleluya. Amen. Yakobo yaranditse hano hari amagambo atatu yaravuze ngo gusenga. Ijambo rya mbere hano yanditse aravuga ngo gusenga ngo nukwaturira n'ibyaha tuzadusenga tugara mu rwego rwo kwatura ibyaha tuva muri twebwe tugara n'igihe twaturira imiryango yacu ibyaha twambuke tugara n'igihe twaturira ubwoko bw'ibyaha tugara n'igihe twaturira igihugu Bana gusenga mu kintu kigoye mu bukirisitu no gusenga ariko kandi wabishoboye Amen. Tibizokugora kwatura ibyaha byawe tibizokugora kwaturira n'ibyaha tibizokugora kugira ngo umenye umugenzi wawe ko yaguye mu cyaha ngo unanirwa gufata umwanya wo kumusabira ariko ukagira umwanya wo kugira ngo wandike amamesaje umwandagaze mu isi. Ariko iyo wasaze uyu ufite gusenga mwana asaza akomereka akaba ni wowe muti wa mugenzi wawe umuti wa mugenzi wawe uri umuti n'umugisha wa mugenzi wawe. Nugera mu rwego ukaririmba ukaja mu mbaraga zo gusenga ukagaza mu rwego wumva kuko ibyaha byawe ataritosha ukambuka ukagera mu muryango wawe ukambuka ugafata umwanya wo gusengera inshuti n'abavandimwe zaburi intwari ariko abakristo b'iki gihe bari mu kurambirwa no kumva kuko umugenzi wawe yagize ikibazo ko umugenzi wawe yagize intege tukarambirwa tukabona ukazi no kwandagaza. Bibiliya yavuze ngo ijambo rya kabiri yanditse aravuga ngo gusenga ngo kumukiranutsi ngo kugira umumaro gusenga kumukiranutsi kugira umumaro muri byinshi
umukiranutsi umunsi isengesho ry'umukiranutsi zazamutse imbere y'Imana izagira umumaro muri menshi. Akamva kuri aya magambo katuganira amahame yo gusenga. Samani haleluya. Hari agatabo nasomye kunza kubivuga, hari agatabo nasomye kavuga gusenga, kavuga imbaraga zo gusenga. Karambwiye karavuga ngo Imana ngo hari igihe tuzatufata igihe tukiharara tukaja mu masengesho ukagira icyumweru iminsi 3 cyangwa amayinga 2 ngo wawe usenga Imana ikamanuka ikakuza ikitegereza mu mutima wawe ikaraba inyungu zo kugukamurira ikibazo. Imana ikitegereza inyungu zayo. Imana tizidukamurira ibibazo ku nyungu zacu, Imana izidukamurira ibibazo ku nyungu zayo bwite. Imana yamanuka yakureba yari yabona kuko Imana igomba kugukamurira ikibazo yamarika guhomba. Ahubwo Imana iyo yo guhomza, Imana yo guhomza ariko kugira ngo ukire kupere nyanuko Imana izigira aho kugira ngo Imana iguhombe ahubwo yo guhomza ariko ndikubure kandi muri kwa guhomza Imana yago ariko uzigiye mu Imana yaguhombeje zikakubwira ngo humura aho kugira ngo Imana iguhombe yo guhomza. Taze haleluya. Imana igukamurira ikibazo ngo namaraje Imana izakubura wibabwira ahubwo Imana yo guhomza ariko ikakugumana uruba agaciro imbere y'Imana nuko utabizi. Urasubira ucananga kujyanye mugiye kurangiriza ijambo ryambara ihama ryambara ryo gusenga ngo nukwizera Imana. Ukwizera Bibiliya ijambo ry'Imana zaravuga ngo mu byakozwe n'intumwa ngo kwizera ngo nukumenya rwose udashidika ibyiringi nukuvuga ngo kwizera nugushiramo kudashidikanya kudakakeranya. Kwizera tugomba kwizera tugakura mu buryo bwo kwizera kugira ngo ubwenge bwacu no kwizera kwacu kureke kureba ibigaragara. Kwizera nyine nyako nukureba ibitagaragara. Hajya mwanditsi yanditse aravuga ngo iby'amaso yaje atarareba ngo n'iby'amatwi yaje atarumva ngo ibyo ngibyo nibyo data tubikiye. Amasezerano ugomba kwizera Imana kandi ukizera kuko Yesu yapfuye akazuka. Izo mbaraga twarazihawe ugasubira ukizera Imana kuko hari icyo Imana yakubwiye igomba kugisohora. Hari amasezerano. Urahiriwe wowe ufite amasezerano y'Imana. Urahiriwe kugomba kwizera icyo Imana yakubwiye kuko Imana izagisohora. Haleluya. Ijambo rya kabiri ihama ryo gusenga nugushirika ubwoba nukudatinya byukuri ibigaragaza byose uhura nabyo ntabwo ari karande ariko ugomba kwizera ugomba gusenga ukarenga ibyabi gutera ubwoba ukarenga amagambo y'inshamugo ukarenga amagambo yagusha intege mu ruganzi rwo kuja mu ijuru hariho amagambo y'inshamugo ariko ugomba gusenga ukarenga ibigaragara ukarenga ibyo bikugoye ugomba gusenga udatinya. Iryo ni ihame bana gusenga ushukira. Eric yavuze ngo yageze mu materaniro wazayanga kwitoneka. Abantu bazagera mu materaniro bakagira ngo bakaririmba nk'ababitoneka bakaririmba bakagira ngo none ko barasigira abana ntawe uzujanje kayageze mu materaniro. Naje iyo nageze mu materaniro zananga kujenje kahubwo notaha ujanje kera mu materaniro oya. Amen. Samani haleluya. Ihama rya gatatu ngo nukuba maso. Bibiliya ijambo ry'Imana zaratubwira ngo Eliya agiye gutandukana na Elisa yaramubwiye ati databuja abahanuzi bariko bamubwira ngo se wamenye amakuru wamenye kigiye kukubaho. Akavuga ngo se wamenye kuko sobuja agiye kugukugwaho wabimenye amakuru urayazi bakamabagira ngo nimwicecekera nije ubizi
hari igihe tuba duhura n'intambara abantu bakakumenyesha amakuru bakakubaza ngo si binabo urabizi kandi ari ibyawe uzubabwira ntukaze uvuga menshi uzubabwira ngo nimureke ndabizi n'ibyaje hari igihe tugomba gusenga tukagera mu rwego tutosakuza tutotera n'amazimi iyo wawusenga tutotera n'amazimi Elisa kama babwira ngo nimwicecekere ndabizi Bibiri ijambo ry'Imana zaravuga ngo Eliya ngo aramubwira ati asa wawe wagumye ahangaha ko nshaka kwigende Elisa kama abwira ngo singusi ntidutandukana nawe hari icyo shaka Bibiri ijambo ry'Imana ryavuze ngo Eliya ngo aramubwira ngo mu mwanya tuje gutandukana nawe Elisa ube maso ihame ryo gusenga ni ukuba maso iyo wabaye maso uzumenya aho intambara ziturutse ukamenya nuko imbere y'Imana uzumenya n'amagambo ugomba kuvuga ukaba maso ukamenya igihe cyawe ukitahura tazi haleluya ajya gusenga ngo ni ukuba maso tuhunikire iyo uhunikiye satani yoguca muri fuye ase ajya niko baza bavuga inya muri humye wasinzirira ku rugamba satani yoguca muri humye ariko kizakubwira neza kuguhagaze ku ihame nuko wabaye maso ari aramubwira ngo nituje gutandukana nawe tusamare tureba hirya no hino tureba ku magambo yaguca intege tureba kuri izi ngabo z'abahanuzi bato tubareba wowe untumbire gusa hari ijambo ryantangaje ngo aramubwira ngo wowe untumbire nta rindi jambo yari yaramubwiye ngo untumbire gusa aba maso Bibiliya ariko Bibiliya ijambo ry'Imana zaravuga ngo Elisa agiye kumukugwa Elisa ngo yabaye maso ngo aba maso ngo mara kuba maso umwanya wo gutandukana na Eliya kuko yari umuhanuzi w'Imana yari yuzuye imbaraga z'Imana yari yuzuye gukunesha kw'Imana ngo yagiye gutandukana na Elisa ngo ikoti yari yambaye ngo yaramubwiye yabaje kumubwira ati se niko ushaka kurashaka ngukugirira gute niko ushaka gukorera iki ngo yamamubwira ngo ndakeneye impano ya umwuka wawe inshuro zingahe umwuka wawe ndawukeneye kandi Bibiri ijambo ry'Imana zaratubwira ngo Eliya agiye kugenda ahura n'umuyaga wa Segwakira Eliya ngo nibo bazamusa adapfuye samani haleluya Eliya ngo yazamusa adapfuye yazamutse mu mwuka wa Segwakira ngo arazamuka Elisa ngo aba maso ngo aramutumbira amaze kumutumbira ngo yari umukozi w'Imana ngo yari yambaye ikote ngo arajyambura ngo amara kujyambura ngo ararimuterera Elisa ngo aba maso ngo aragenda afata rya kote ry'umugaragu w'Imana basenze ngo arajyambara ngo amara kujyambara ngo imbaraga z'Imana ziramugenderera kuba maso kandagiriza ku ijambo yari amagambo arindwi ariko mvuze atatu reka mvuge ijya nyuma kubera umwana samani haleluya amen ihame ryo gusenga ntabwo ari ugupfa kugira gusa ngo wasenze hari amahame yo gusenga kugira ngo ugere mu rwego umenya kugendera mu bushake bw'Imana Bibiliya ijambo ry'Imana ryatubwiye hariya umuhagarikizi yasomye Yesu ngo yagaze akora imirimo yagaze yirirwa mu masinagogi ariko ngo akora imirimo ikomeye Imana yamutumye gukora ngo bwira nimugoroba ngo agataha mu butayu agazamuka ku musozi muri rimbyarimbye aravuga ngo nitasimama kwenye muna ngo nione lile takalo nitendee tazi haleluya Yesu ngo yagaze yirirwa akora ibitangaza agahumura impumyi agakiza abarwayi abantu bose ngo bagaze bamukurikira ngo bamwe bagaze bamukurikira kubera inyungu zabo ngo kubera ngo bagaburire gusa baheze amafaranga abakiza kubera inyungu zabo ariko hariho abandi ngo bagaze bamukurikira kugira ngo bigishe Yesu ngo akirirwa akora imirimo gasa nimubwira nimugoroba ngo akazamuka akaja mu butayu amagambo atatu yagaze atuma Yesu azamuka mu butayu ijambo rya mbere ngo Yesu yagaze yirirwa akora imirimo ngo bwira nimugoroba mushu ngo akazamuka akaja mu butayu ngo akaja kubwira se ni wowe wantumye muri iyi si ariko unyongerera imbaraga Yesu ngo yagaze ahantu ngo asenga ngo Imana imwongerera imbaraga yagaze azamuka ku musozi Yesu nk'Imana Yesu ni Imana
ariko ngo yageze ahantu yageze ahura n'intambara ziri mwisi ngo akazamuka akaja ku musozi ngo kaja kubwira se data ni wa wantu nyongerera imbaraga nyongerera imbaraga nyongerera imbaraga nyongerera imbaraga nyongerera imbaraga we ijambo rya kabiri ngo kwari kugira ngo Yesu ngo azamuke mu butayu ngo aje gusenga ngo Imana imwongerera imbaraga n'ubwe ngo kugira ngo amenye neza kugendera mu bushake bw'Imana akora ubushake bwa se agendera mu bushake bwa se umenye kugendera mu bushake bw'Imana agakora ibyo Imana ishaka. Niyo mpamvu Yesu yagazaje ku musozi. Imana imwongerera imbaraga, Imana imwongerera imbaraga z'umwuka, Imana imwongerera ubwe bwo kumenya kugendera mu bushake bwa se bwo gukora icyo Imana ishaka. Ijambo rya gatatu ngo yagaze amara gukora ibitangaza ngo abayuda bagatangira kumukiranya, abayuda bagatangira kumugendesha imbaraga, abayuda bagatangira kumuhiga, abayuda bagatangira kuzana ibinini, ariko akavuga ngo reka niheke njya kumubutaye tuza tugera igihe mu ntambara ureke kuvuga, ureke gusakuza, ureke kurwanisha ubwenge bwawe, uzamuka ku musozi uje gusenga. Tuzamuka ku musozi tuje gusenga tubwira Imana ngo twongere imbaraga z'umwuka kugira ngo tubashe duhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ijambo ngiye kurangirizaho ihama ryo gusenga, ngiye kurangirizaho nimara turanga kangahe iminsi ngahe nimara ndangize. Ijambo ndangirije riravuga ngo twiyubakire igicaniro cy'ubusabane bwacu n'Imana. Ihama ndangirijeho ni ukwiyubakira igicaniro cy'ubusabane bwacu n'Imana, ni ukwiyubakira igicaniro cyo kuramya Imana. Twiyubakira igicaniro cy'ubusabane bwacu n'Imana. Igicaniro we, igicaniro umuriro ntukazime mu gicaniro we, umuriro ntukazime, umuriro ntukazime, umuriro ntukazime. Bino jambo ry'Imana zaratubwira ngo mu isezerano rya kera Nowa ngo yiyubakiye igicaniro cyo guhimbaza Imana. Imana yaramurize, Imana yabwiye Nowa baramubwira ngo Nowa we ngo genda wiyubakire inkuge kandi ngo yubaka abantu bose bamureba. Muririmbyi aravuga ngo yubatse abantu bamusuzugurishije ijisho kandi ngo abantu bose niko bamusekaga. Abagabo baramuseka, abagore baramuseka, abakomeye baramuseka, aboroheje baramuseka, ariko nawe we yamaje muri gahunda yo kubaka inkuge, yamaje muri gahunda kubaka inkuge ngo bose niko bamurebaga kandi ngo niko bamuseka, ariko nawe we ngo yamakomeza icyo Imana yamubwiye. Muririmbyi aravuga ngo jamwe n'umukristo ngo nawe igihugu cyose cyoseka, ariko Imana we nawe igihugu cyose cyoseka muzakomeza mbuwe. Aravuga ngo jamwe n'umukristo guco ni ikintu gihumuriza umutima wawe ngo kikanibagiza ngo ibyago byose ngo kumva duhuwe n'Umwami Yesu. Icyo gusa nico kiza gituma imitima yacu yikamunga tukanezerwa. Jamwe n'umukristo guco ni ikintu ngo kiba muri jawe, kumanywa turagandana nijoro turagandana kandi ngo kiba mu mutima waje nubwo nategwa n'amakuba, ariko guco kintu kiba mu mutima waje ngo gihora kimpumuriza. Tazi haleluya we, haleluya. Nowa ngo yamayubaka atitaye ku bitwenge baba museka, atitaye ku majwi y'incamugongo, ngo buse Imana imusubije ngo yubaka inkuge ngo yakuramye Imana yo gushima Imana. Iburahimu nawe ngo yubase igicaniro. Imana ngo yaramubwiye ati Iburahimu we aya mahanga uyu wewe naguhaye isezerano. Bibiri ijambo ry'Imana ryarantangaje mama. Imana zivuye agazibwira Iburahimu kamubwira ngo Iburahimu ngo ni wowe nahaye isezerano ngo ningera kuri Isaka umwana wawe ngo nzarigira indahiro, nzarigira indahiro, ngo ningera ku bwoko bwawe ngo nzarigira itegeko. Muri mukurimba mukavuga ngo amasezerano ngo n'ay'abana bacu uw'Imana ishikamije ukuboko ngo uri mu biganza by'Imana
y'Imana ngo ntawe uzadukura mu biganza by'Imana. Araririmba ngo amasezerano, aya masezerano yose, aya masezerano ngo n'ay'abana bacu. Tanga amasezerano yacu ari igiheka, azabigeka kuko we yahagazemo nawe. Azabigeka kuko we yahagazemo nawe, ariko nutahagararamo azagera no kubuzukuru. Imana ikamubwira ngo zaguhereza umugisha. Bibiri ijambo ry'Imana zaratubwira ngo Imana ngo yari yarabwiye Ibrahimu, iramubwira ngo nuwemera ukagenda iyo nakubwiye, ugahaguruka ukagenda, ngo zaguhereza ibintu bitatu, ngo zaguhereza izina. Amina. Amen. Samani haleluya. Samani amina. Haleluya. Samani amina. Samani amina. Yamubwira ngo zaguha ibintu bitatu Abrahamu we, wowe unyemerere gusa, ngo zaguha izina. Ijambo rya kabiri ngo zaguha umugisha. Ijambo rya gatatu ngo zaguha igihugu. Ariko ni wemere ukagendera mu bushake bwaje, zaguha ibyo bintu bitatu. Ni wemere ukagendera mu bushake bw'Imana, Imana izaguha izina. Uzugira inyota, uzushaka kugira ngo wubake izina. Imana iguha izina, Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha, Imana iguha igihugu. Amen. Bibiliya yatubwiye ngo igicaniro cyo kuramya Imana, twiyubakira igicaniro cy'ubusabane bwacu n'Imana. Uyu mugoroba wiyubakira igicaniro, uko twese turi mu kugenda, ariko ibicaniro byarasenyutse, ariko kandi twongere dusane igicaniro cyo kuramya Imana, igicaniro cyo guhimbaza Imana, igicaniro amagambo batatu gusa n'imara ndangiza. Igicaniro ngo kizakidusubiza mu bushake bw'Imana natwe. Igicaniro kizagisubira kikadusubiza mu bushake bw'Imana. Igicaniro kizakisubira kukatwongerera indangagaciro y'abana b'Imana, kigasubira kikaduhuza tukaba umwe n'Imana. Igicaniro tuzatuhakuramo imbaraga iyo twubakiye igicaniro. Iyo umuriro utazimye tuzatugira imbaraga z'umwuka. Twongere twiyubakire igicaniro cy'ubusabane bwacu n'Imana, twongere twiyubakire igicaniro cyo kuramya Imana, twongere twubake igicaniro cyo kwibutsa Imana amasezerano Imana yadusezeranije. Ijambo ry'Imana rituganze. Amen. Bongera